Samweli wa kabiri igice cya 22. Dawidi yabwiye Uwiteka amagambo y'indirimbo umunsi Uwiteka yamukirije amaboko y'abanzi be bose n'aya Sawuli, aravuga ati: Uwiteka ni igitare cyanjye, igihome cyanjye, ni umukiza wanjye ubwanjye, ni Imana igitare cyanjye, niyo nziringira, niyo ngabo inkingira, ni ihema ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire kinkingira, ni ubugingo bwanjye, ni umukiza wanjye unkiza urugomo. Ndambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, niko nzakizwa abanzi banjye. Imiraba y'urupfu yarangose, imyuzure y'ubugoryi yanteye ubwoba, ingoyi z'ikuzimu zanteye hagati, ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, ni koko natakiye Imana yanjye, yumva ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo nayitakiye binjira mu matwi. Maze isi iratigita, ihinda umushyitsi, imfatiro z'ijuru zinanyeganyega, zitigiswa n'uburakari bwayo. Umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo uratwika, havamo n'amakara yaka. Yunamisha ijuru iramanuka, umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. Iguruka ihetswe na kerubi, ni ukuri ibonwa ku mababa y'umuyaga. Umwijima iwugira ihema ryayo riyigose, igotwa n'ibirundo by'amazi, nibyo bicu bya rukokoma byo mu ijuru. Ubwiza burabagirana buri imbere yayo, butuma amakara yaka. Uwiteka ahindishiriza inkuba mu ijuru, usumba byose avuga ijwi rye. Arasa imyambi ye arabatatanya, niyo mirabyo ibakura umutima. Maze ubutaka bwo hasi inyanja buraboneka, imfatiro z'isi ziratwikururwa, kubwo guhana k'Uwiteka kubw'inkubi y'umwuka uva mu mazuru ye. Ari mu ijuru arambura ukuboko aramfata, ankura mu mazi y'isanzure. Ankiza umwanzi wanjye ukomeye n'abanyambaraga, kuko bandushaga amaboko. Bari banteye ku munsi nagiriye w'amakuba, ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingikirizo. Abinkuramo ashyira ahantu hagari, yankirije kuko yanyishimiraga. Uwiteka yangororeye ibikwiye gukiranuka kwanjye, nk'uko amaboko yanjye atanduye niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uwiteka, kandi ntakoze icyaha cyo kureka Imana yanjye, kuko amateka yayo yose yari imbere yanjye, kandi amategeko yayo sinyaveho. Naramutunganiraga, nirinze gukiranirwa kwanjye. Nicyo cyatumye Uwiteka anyitura ibikwiriye gukiranuka kwanjye, kandi bikwiriye kutandura kwanjye imbere ye. Ku munyambabazi uziyerekana nk'umunyambabazi, kutunganye uziyerekana nk'utunganye, kutanduye uziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye. Abacishijwe bugufi ni bo uzakiza, ariko igitsure cyawe kiri kubibone, kugira ngo bacishe bugufi. Ni wowe itabaza ryanjye Uwiteka, Uwiteka ni uvira umwijima wanjye, kuko ari wowe umpa gutwaranira umutwe w'ababisha, kandi ari wowe Imana yanjye umpa gusimbuka inkike z'ibihome. Inzira y'Imana itungana rwose, ijambo ry'Uwiteka ryaravugutiwe, n'ingabo ikingira abamwiringira bose. Ninde Mana itari Uwiteka? Ninde gitare kitari Imana yacu? Imana ni igihome cyanjye gikomeye, ishorera umukiranutsi mu nzira yayo. Ihindura ibirenge byanjye nk'iby'imparakazi, impagarika ku misozi yanjye. Yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'icyuma. Kandi wampaye ingabo inkingira, niyo gakiza kawe, ubugwaneza bwawe bwampinduye ukomeye. Intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyereye. Nirukanye ababisha banjye ndabarimbura, sinagaruka kugeza aho barimbukiye. Narabarimbuye ndabamenagura, babura uko babyuka, ni koko baguye munsi y'ibirenge byanjye. Wankenyeje imbaraga zo kurwana, abampagurukiye bakantera warabancogoreje. Watumye ababisha banjye bampa ibitugu kugira ngo ndimbure abanyanga. Barakebaguje baburubakiza, batumbiriye Uwiteka ntiyabarora. Maze mbasya nk'umukungugu, mbaribata nk'ibyondo byo mu nzira ndabatatanya. Kandi wankijije imirwano y'abantu banjye, wandindirije kuzaba umutware w'amahanga, ishyanga ntigeze kumenya rizankorera. Abanyambaraga bazanyubuka, nibamara kumva inkuru yanjye bazanyumvira. Abanyamahanga bazacogora, bazava mu bihome byabo bahinda imishyitsi. Uwiteka ahoraho, igitare cyanjye gihimbazwe, Imana y'igitare cy'agakiza kanjye ishyirwe hejuru. Niyo Mana imporera, ikangomorera amahanga nkayatwara, ikankura mu babisha banjye. Ni koko unshyira hejuru y'abampagurukiye, unkiza umunyarugomo. Nicyo kizatuma ngushimira mu mahanga Uwiteka, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe.
uwo yimitse amuha agakiza gakomeye, agirira imbabazi uwo yimikishije amavuta, niwe Dawidi n'urubyaro rwe iteka ryose. Samweli wa kabiri igice cya 23. Aya niyo magambo ya Dawidi aheruka. Dawidi mwene Yesayi washyizwe ijuru aravuga ati: uwo Imana ya Yakobo yimikishije amavuta, umuhindi w'igikundiro wa Zaburi za Isirayeli. Umwuka w'Uwiteka yavugiye muri njye, ijambo rye ryari ku rurimi rwanjye. Imana ya Isirayeli yaravuze, igitari cya Isirayeli yarabimbwiye iti: utegekesha abantu gukiranuka, agatwara yubaha Imana, azahwana n'umuseke utambitse w'izuba rirashe, n'igitondo kitagira igicu, igihe ubwatsi bushya bwarukiye mu butaka, kubw'itangaze ry'umuhituko w'imvura. Ni koko inzu yanjye ntimeze ityo ku Mana, nyamara asezeranye nanjye isezerano ritazakuka, ritunganye muri bose kandi rikomeye, kuko ariyo gakiza kanjye rwose, kandi ririmo ibyo nifuza byose, nubwo itabikuze. Ariko abatubaha Imana bose bazahwana n'amahwa asunikwa, kuko ntawe ushobora kuyafatisha intoki. Ahubwo uyakoraho wese akwiye kwitwaza icumu cyangwa uruti rw'icumu, kandi azatwikirwa rwose ahantu hayo. Aya niyo mazina y'abantu b'intwari ba Dawidi. Yoshebu-Bashebeti w'i Takemoni yari ingenzi mu bandi batware, Adino w'Umwezini nawe nuko. Umunsi umwe yicishije icumu rye abantu 800 bagwira icyarimwe, akurikirwa na Eleyazari mwene Dodo umwana w'Umwahohi, yari uwo muri abo bagabo batatu b'intwari bari bari kumwe na Dawidi ubwo basuzuguzaga Abafilisitiya bari bateraniye kurwana Abisirayeli bamaze guhunga. Arahaguruka yica Abafilisitiya, ukuboko kwe kugwa ikinya kumiranwa inkota. Uwo munsi Uwiteka amuha kunesha cyane, abantu bahera ko baramugarukira bazanywe no kwayanwa iminyago gusa. Akurikirwa na Shama mwene Ageye w'Umuharari, Abafilisitiya bari bateranye umutwe umwe umwe mu murima wuzuye udushyimbo dutoya, abantu bahunga Abafilisitiya, ariko we ihagararira mu murima hagati, awurindiramo yica Abafilisitiya, nuko Uwiteka amuha kunesha cyane. Bukeye abatatu bo muri 30 y'ingenzi baramanuka, basanga Dawidi mu buvumo bwa Doramu mu isarura, kandi umutwe w'Abafilisitiya wari ugerereje mu kibaya cya Refayimu. Icyo gihe Dawidi yari mu gihome, kandi abanyagihome cy'Abafilisitiya bari i Betelehemu. Dawidi akumbuye aravuga ati: icyama nkabona unsomya ku mazi y'iriba ryo ku irembo ry'i Betelehemu. Maze abo bagabo b'intwari uko ari batatu batwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya, bavoma amazi muri iryo riba ryo ku irembo ry'i Betelehemu, barayajyana bayashyira Dawidi, ariko yanga kuyanywa, ahubwo ayabyarira imbere y'Uwiteka. Aravuga ati: ntibikabeho Uwiteka kuba nakora ntyo, ndebe nkwe amaraso y'abantu bahaze amagara yabo, nicyo cyatumye yanga kuyanywa. Ibyo nibyo byakozwe n'abo bagabo b'intwari uko ari batatu. Kandi Abishayi mwene se wa Yowabu mwene Seruya niwe wari umutware w'abo batatu. Yakaraze icumu rye yica abantu 300, maze asangira n'abo batatu izina ry'uburangirire. Mbese ubwo ntiyari umunyacyubahiro muri abo batatu? Nicyo cyatumye abo umutware wabo. Ariko rero ntiyagera kuri ba batatu ba mbere. Kandi Benaya mwene Yohayada umwana w'umugabo w'intwari w'i Kabuseri yari yarakoze ibikomeye, niwe wishe bene Ariyeli b'i Mowabu bombi, kandi aramanuka yicira intare mu isenga mu gihe cya Shelegi. Yishe n'umugabo mwiza w'Umunyegiputa. Uwo Munyegiputa yari yitwaje icumu, ariko we amanuka yitwaje inkoni, aramusanga amushikuza icumu mu ntoki ze ararimwicisha. Ibyo nibyo Benaya mwene Yohayada yakoze, yamamara muri abo bagabo batatu b'intwari. Yarushaga icyubahiro ba bandi 30, ariko ntagere kuri ba batatu ba mbere. Maze Dawidi amugira umutware w'abarinzi be. Asaheli murumuna wa Yowabu yari umwe muri ba bandi 30, hamwe na Eruhanani mwene Dodo w'i Betelehemu, na Shama w'i Harodi, na Erika w'i Harodi, na Heresi w'i Paluti, na Ira mwene Ikeshi w'i Tekewa, na Abiezeri w'Umunyanatoti, na Mebunayi umuhusha, na Salumoni umwahohi, na Maharayi w'i Nefota, na Helebu mwene Bana w'i Netofa, na Itayi mwene Ribayi w'i Gibeya y'Ababenyamini, na Benaya w'i Piratoni, na Hidaya w'i Migezi y'i Gashi, na Abiyaruboni w'Umunyaraba, na Azimaveti w'Umunyabahurimu, na Eliyahaba w'i Sharabini, na bene Yasheni na Yonatani, na Shama w'i Harari, na Ahiyamu mwene Sharari wa Arari, na Elifeleti mwene Ahasubayi umuhungu wa wa Munyamaka,
na Eliamu mwene Ahitofeli w'i Giro na Hesironi w'i Karumeli na Parayi wa Arubi na Igaru mwene Natani w'i Soba na Bani w'i Gadi na Seleki w'Umwamoni na Naharayi w'i Beroti abatwaraga intwaro za Yowabu mwene Seruya na Ira w'Umuyeteri na Garebu w'Umuyeteri na Uriya w'Umuheti bose ni 37. Samweli wa kabiri igice cya 24. Bukeye umujinya w'Uwiteka wongera gukongerezwa Abisirayeli abateza Dawidi ubwo yavugaga ati genda ubare Abisirayeli n'Abayuda. Umwami abwira Yowabu umugabo w'ingabo ze wari kumwe na wati genda imiryango y'Abisirayeli yose uhereye Idani ukageza i Berisheba mubare abantu kugira ngo menye umubare wabo. Yowabu abwira umwami ati Uwiteka Imana yawe igwize umubare wari usanzwe incuro ijana kandi umwami abyirebere. Ariko si mwami nyagasani niki gitumye wishimira ibyo? Ariko ijambo ry'umwami riganza ibya Yowabu n'abatware b'ingabo. Nuko Yowabu n'abatware b'ingabo bava imbere y'umwami bajya kubara Abisirayeli. Barahaguruka bambuka Yorodani bagandika muri Aroweri mu ruhande rw'iburyo bw'umudugudu wari hagati mu kibaya cy'Igadi berekeye Yazeri. Baherako basohora Igaleyadi no mu gihugu cy'Itahati Muhodishi kandi bagera Idaniyani barazenguruka barinda bagera Isidoni. Bukeye basohora mu gihugu cy'Itiro no mu midugudu yose y'Abahivi n'iy'Abanyakanani bagarukira ikusi h'u Yuda i Berisheba. Bamaze kugenda igihugu cyose basubira i Yerusalemu bamaze amezi 9 n'iminsi 20. Maze Yowabu aha umwami umubare w'abantu babaze. Muri Isirayeli harimo abagabo b'intwari bitwaza inkota 8,000, abo mu Bayuda nabo bari 5,000. Dawidi amaze kubara abantu umutima we uramukubita. Abwira Uwiteka ati ndacumuye cyane ku byo nkoze ibyo, ariko none Uwiteka ndakwinginze kuraho gukiranirwa k'umugaragu wawe kuko nkoze iby'ubupfu bwinshi. Dawidi yibambuye mu gitondo ijambo ry'Uwiteka ribonekera umuhanuzi Gadi bamenya wa Dawidi riti genda ubwe Dawidi uti uku niko Uwiteka avuze ngo agushyize imbere ibiharo bitatu hitamo kimwe muri byo aba ari cyo aguhanisha. Nuko Gadi ajya kwa Dawidi arabimubwira aravuga ati mbese urashaka ko inzara yatera mu gihugu cyawe ikamara imyaka 7 cyangwa se nuko wajya uhunga ababisha bawe bakugenza ukamara amezi 3 cyangwa nuko mugiga yatera mu gihugu cyawe ikamara iminsi 3? Nuko wigire inama umenye icyo njya gusubiza iyantumwe. Dawidi abwira Gadi ati ndashobewe rwose twigwire mu maboko y'Uwiteka kuko imbabazi ze ari nyinshi ne kugwa mu maboko y'abantu. Nuko Uwiteka ateza Isirayeli mugiga uhereye muri icyo gitondo ukageza igihe cyategetswe, hapfa abantu 7 uhereye Idani ukageza i Berisheba. Ariko marayika agitunze ukuboko kwe kuri Yerusalemu ngo harimbure, Uwiteka arakuruka iyo nabi abwira marayika warimburaga abantu ati birahagije noneho unamura ukuboko kwawe. Kandi marayika uwo w'Uwiteka yari bugufi bw'imbuga ya Arubana umuyebusi. Dawidi abonye marayika wishe abantu abwira Uwiteka ati umva naracumuye kandi nabaye ikigoryi, ariko nk'izi ntama zacumuye iki? Ndakwinginze ukuboko kwawe abe ari njye kurwanya inzu ya data. Uwo munsi Gadi asanga Dawidi aramubwira ati zamuka wubakire Uwiteka igicaniro ku mbuga ya Arubana umuyebusi. Dawidi arazamuka nk'uko Gadi yamubwiye ko ariko Uwiteka yategetse. Arubana arungurutse abona umwami n'abagaragu be baza bamusanga. Arubana arasohoka yikubita hasi imbere y'umwami yubamye. Arubana arabaza ati mwami nyagasani uzanywe n'iki ku mugaragu wawe? Dawidi aramusubiza ati nzanywe no kugura imbuga yawe ngo nubakire Uwiteka igicaniro kugira ngo mugiga ive mu bantu. Arubana abwira Dawidi ati umwami databuja najyane ibyo ashatse byose abitange, dore ngizi inka z'igitambo cyoswa n'ibihurisho n'amatandiko y'inka mu bigirinka, ibi byose nyagasani njye Arubana mbihaye umwami. Arongera abwira umwami ati Uwiteka Imana yawe igushime. Ariko umwami abwira Arubana ati oya, ahubwo ndabigura nawe ntange igiciro cyabyo, sinabasha gutambira Uwiteka Imana yanjye ibitambo byoswa ntabitanzeho ibyanjye. Nuko Dawidi agura iyo mbuga n'inka atanga shekeli z'ifeza 50. Dawidi yubakirayo Uwiteka igicaniro atamba ibitambo byoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro. Nuko Uwiteka abona guhendahenderwa igihugu mugiga ishira mu Bisirayeli.